Ukutotezwa. Murakaze neza. Muri iki kiganiro tuzatanga incamake y'ubugizi bwa nabi, ubwoko bw'ihohoterwa, ingaruka zo gutotezwa, ibimenyesho by'umwana wawe gutotezwa, n'uburyo bwo kwirinda gutotezwa. Gutotezwa ni iki? Gutotezwa ni imyitwarire idakenewe itera ubukana, irimo ubusambanyi nyabwo cyangwa ubugaragara buboneka mu bana bageze mu zabukuru. Gutotezwa birashobora kubisubira kandi bibaho inshuro zirenze imwe. Gutotezwa bikubiyemo ibikorwa ko gutera ubwoba, gukwiriza ibihuha, gutera umuntu ku mubiri cyangwa ku magambo, cyangwa ukumenya ko umuntu bisinda abigambiriwe. Gutotezwa bibahe? Gutotezwa birashobora kugaragara ahantu hose, mu masaha cyangwa nyuma y'amasaha y'ishuri. Birashobora kubera mu ishuri, cafeteria, mu kibuga cyangwa kuri bisi. Birashobora kandi kuba gutembera no kumva mu ishuri cyangwa kuri internet. Amatandukanyo yo gutotezwa. Harimo ubwoko bune bwo gutotezwa. Gutotezwa gutukana mu magambo no kuvuga cyangwa kwandika ibisobanura ibintu. Ibi birimo gutereta, guhamagarana amazina, gutukana cyangwa gukangisha, guteza ibyago. Gutotezwa abantu bikubiyemo kubabaza izina cyangwa ububanyo. Harimo gusiga umuntu k'ubushake, gukwirakwiza ibihwa ku muntu, cyangwa gutera isoni umuntu ku mugaragaro. Gutotezwa k'umubiri bikubiyemo kubabaza umubiri w'umuntu cyangwa ibyo atunze. Gutotezwa k'umubiri birimo gukubita, gucira cyangwa gufata cyangwa kumena ibintu by'umuntu. Gutotezwa kuri n'uburyo bwo gutoteza bibera hejuru y'ibikoresho bya telefone ngendanwa, mudasobwa na tablet, kandi binyuze mu ubutumwa bugufi, porogaramu cyangwa ku mbuga nkoranyambaga cyangwa Facebook cyangwa Instagram cyangwa Snapchat na TikTok. Amatandukanyo yo gutotezwa. Kwibeshya kuri interineti ni ikibazo kigaragara mu buzima bw'abana muri iki gihe. Cyberbully ikorana ubuhanga mu gutetereza cyangwa gutera ubwoba abandi. Abana birashoboka cyane ko bakora ibikorwa byo gukoresha interineti mu gihe ibikorwa byabo byo ku murongo bitagenezwa n'ababyeyi. Kwibeshya kuri interineti birashobora kugira ingaruka zikomeye zemewe n'amategeko ku abatoteza, kandi bakagira ingaruka ndende ku marangamutima no mu matwe ku batotezwa. Kubw'ibyo ni ngombwa kumenya ibikorwa by'umwana wawe ku murongo na kwigisha umubyeyi b'umutekano w'umurongo. Ingarukanyo zo gutotezwa. Gutotezwa bigira ingaruka zikomeye kandi zirambye ku bana bombi, abahohoterwa, abatoteza abandi.
na ababonye gutotezwa irashobora kugira ingaruka mbi nyinshi zishobora kugira ingaruka ku bana bakuze. Ingaruka mbi zirimo kwiheba no guhangayika, ibibazo by'ubuzima no kugabanuka kw'ishuri. Irashobora kandi gukurura ibiyobyabwenge no kwiyahura. Iberekanyo ku mwana wo bariko baramutoteza. Gutotezwa bikunze kubaho abantu bakuru badahari. Ni ngombwa kwibuka ko gutotezwa byose bidasa. Dore ibimenyesho bike umwana wawe atotezwa ku ishuri. Umwana wawe yavuye mu ishuri afite imyenda yatangukuwe, yagiritswe, cyangwa yabuze ibitabo cyangwa ibintu, afite gukata bidasobanutse, gukomereka no gushushanya. Ifite ibegi niba ihari, inshuti zo kumaranya umwanya. Bisa n'ubwoba kuva mu ishuri cyangwa gutwara basi. Yatakaje ubushake bwo gukora ishuri cyangwa gitunguranye atangira gukora nabi. Inzira zo guhagarika gutotezwa ni izihe? Igikoresho cyiza cyo kurwanya gutoteza ni ukwirinda. Umuntu wese, harimo ababyeyi, abakozi b'ishuri n'abanyeshuri, bafite uruhare mu gukumira ihohoterwa. Dore inama nkeya. Ya mbere, vugana n'umwana wawe ku byerekeye gutotezwa n'uburyo bwo kubihagararaho neza. Ya kabiri, bwira umwana wawe gutotezwa ntibyemewe. Shyiraho amategeko n'ibiteganijwe. Ya gatatu, shishikariza umwana wawe kuvugana n'umuntu mukuru wizewe, urugero umubyeyi cyangwa umwarimu, niba batotezwa cyangwa bakobana abandi batotezwa. Ya kane, igisha umwana wawe uko yubaha abandi n'ubuhangwaneza. Ya gatanu, buri gihe menyesha abayobozi bw'ishuri gutotezwa kugira ngo basubize gutotezwa uko bikwiye. Uturere tw'ishuri dufatana buremewe gutotezwa kandi dufite politike ihamye yo gutoteza n'ingaruka zo kurenga ku amategeko. Fasha abana ukumenya ugutotezana. Ni ngombwa ko umwana wawe yumva icyo gutotezwa ari byo kugira ngo barusheho kubimenya no guhagurukira kurwanya gutoteza. Tangira ikiganiro kijyanye no gutotezwa. Bwira umwana wawe ko uhari kugira ngo ubashigikire. Shishikariza imyitwarire myiza, utange urugero rwiza kandi ubashishikarize kuvuga nabi gutotezwa. Gufasha abana bamaze gutotezwa. Abana batoteza akenshi bakeneye inkunga yo guhindura imyitwarire. Irinde kwita umwana umututsi. Kwandika birashobora kugira ingaruka zitateganijwe. Fasha umwana wawe kumva impamvu imyitwarire yabo
itemewe. Sobanura impamvu gutoteza birashobora kwihanganira no gusobanura ingaruka z'ibyo bakoze. Tanga imitwarire myiza, erekana umwana wawe uko yubaha abandi n'ubuhengeneza. Ni ngombwa guhora dutanga inkunga kugira ngo imyitwarire ihagarare. Twese twimuke guhagararika ugutotezana. Twese dufite uburenganzira bwo gufashanya uguhagararika ugutotezanya, na kandi dushire ahantu h'amahoro ku benyeshuri bwose, kandi dushire ibihindukije byo gushigikirana kwa benyeshuri bose. Buri mwana nubona wewe canke uwundi yatotezwe, ganira n'abakuru b'ishuri.